Ubuzima niyo mpano dufite nk'imboni impano irarema. Joyeux anniversaire. Today, Uyu munsi. Aujourd'hui. Turishimye kuko turi imboni. Umwe mu minsi yanjye ikomeye ni uyu munsi w'isabukuru y'imboni. Hamwe n'imboni naguye impano yanjye ndetse nagura n'umuryango. As an actress, art is life. Imboni ni umuryango w'icyitegererezo mu buzima bwanjye kuko hari byinshi nagezeho kubera imboni. Vive imboni! Ndashaka ko imboni zizankingira. Nk'imboni, umunsi mwiza w'amavuko. Mu muryango nawe yagira byinshi mu buzima bwawe. Mu mboni hari ibyishimo. Imboni ni ishusho y'ibyishimo. Nshimishwa no kuba ndi imboni. Imboni ni icyerekezo, imboni ni umuti, imboni ni ubuzima. Ntewe ishema no kuba ndi mu mboni, ndabakunda cyane, byarenze kuba groupe, byabaye famille. Aujourd'hui fait partie des plus belles journées de ma vie parce que je suis avec mon groupe Imboni.